Yego, monsieur perezida. Amakuru, mumeze mute? Mukomere cyane. Yego, mukomere muntu wanjye. I Kigali turahari, turahabaye, turimo turakwakwanya bikaze cyane. Politike tuyifatishije abiri y'impinduramatwara kugira ngo duhigike ba mukeba bacu, tujye kurahira byanga binunga, byanga bikunda, hose hose mu turere hose, mu mirenge 416 n'uturere 30 tugize Repubulika y'u Rwanda. Hose hose, abaturage bose twababwiye kuryamira amajanja, isaha n'isaha bose bazi icyo gukora. Murakoze cyane, ibyo duhugiyemo rero. Numvishe amakuru ngo Kigali ngo ikumereye nabi kubera Arusha kabiri. Niyo mpamvu nari nkubajije kugira ngo numve uko mumeze, numve amakuru bihagaze bite. Ubwo muri uhagaze bwuma ni byiza, mukomere ku ntego, mukomere kandi ku rugamba rwo guhindura politiki y'abakeba bacu ba FPR. Komera, komera cyane rero, komera ku rugamba, turi kumwe gatanu kuri gatanu, ni bitanu nk'uko bisanzwe. Umuntu wanjye muri mukuru, papa wacu w'abana turafatira irangamuntu, nanjye kandi ndimo kuri tekinoloji ava ku ikoranabuhanga tubageni bagana kwisabira kandi murakoze kandi murabo murakarama, kuko ari tekinoloji ntabwo kwiba byo birakugora, ntabwo wabiba ngo bishoboke. Nanjye mu byo nzakorera aha ngaha ni ugusansibiza nyine bene wacu bari n'aha ngaha, Abanyarwanda bunzi, buri wese aho ari hose mubabwire aho ari hose abaherereye ku isi, tugushakira amajwi n'aha ngaha muri aya mahanga, buri wese uwaziranye nawe tutore ku ikoranabuhanga. Si byo rata papa? Uze ku giciro bimbwiraho numva bishoboka. Murakoze. Yego. Yego, muntu wanjye muntu mukuru, papa wacu w'abana turafatira irangamuntu, nanjye kandi ndimo. Oh, nashuje rero mwese muri rusange, umuryango, mama, papa, abana n'abaturanyi bacu. Turaho rero, turakomeye, turashima Imana nk'uko nyine bisanzwe. Nawe uzi ubuzima bw'iki gihe, abana bose barana n'umurwayi, turi bazima mu rugo. Ntabwo bya bicurane by'abazungu bizadutera, kuko ni muri bivuga hirya no hino. Nta nubwo ya mvura yaguye mu bindi bice yatugezeho, turi aho, ariko abandi imvura yabaye imbere nabi cyane ku buryo n'amazu yasenyutse. Ni ukuba turi kwitegura nyine kujya muri snow bya bihe bya urabizi, abanyamahanga nyamahanga ni ibirozi byaho. Nuko rero ko icyo ndakubwira ni iki? Dore tugiye kujya mu matora. Ese musaza rwose, papa wacu, amatora azanyuramo? Uzi bazagutora? Uzi bazakureka wiyamamaze? Ese ubundi ntuba ukuntu barabona barakuzi, ntabwo uzatuma akugira bagenda uvuga nifuza. Twamaze kumenya ko iwanyu ngo amatora bayiba, barayiba rwose, ngo bakavuga ngo tora hano ku ngufu. Rero kuva navuga sindatora, sinakuza ngo batora bate, ntabyo nzi. Navuze natora nisa sindatora, ibyo rero nkanjye nanjye kubeshya. Rero icyo ndakubwira ni iki? Ndashaka byibuze musabe ibihugu by'amahanga bifite ubushobozi, iwanyu ni ko bidashoboka, hanyuma muzatore bize kuri tekinoloji. Kandi abaturage badafite tekinoloji bo bazatore bisanzwe. Amatora yibwa atakibwa mu baturage, basi niyibwa soke. Kandi musabe ko n'Abanyarwanda n'abaturage bashobora gutora, barimo natwe turi hanze hano kuri tekinoloji, urumva, ku buryo mbega urabona amatora ntabwo wayiba nyine. Mu abahanga bazi ko amatora amajwi neza, hanyuma uturere natwe baje kuba twatora, ko nanga muri Amerika ntabwo cyangwa ujye kwitora ngo ugiye gutora ku murongo wapi, nanga ntabwo dutora kuri tekinoloji. Urabyumva? Aramva kandi mbona numva narushye kandi nagira n'amaguru, ariko sibyo, narakure ahubwo ni ubumuga, tumaze kumugara pe neza neza. Musabe amahanga, abo Bongereza b'iwanyu mwabayemo, abantu Abanyamerika banyu bari hano muri aya mahanga. Abahungu bacu bari abantu bari abari New York, dutore kuri tekinoloji. Ndakubarira amajwi yawe atibwe murarimo. Abahanzi nzi ko bazagutora, genda bizi bazakubona se batora ndubundi. Ni nawe ndeba Ingabire sinzi koya arafite amajwi, arafite ko yegera ntabwo natora Ingabire ko ni umudamu. Igihugu ukeneye umuntu w'umugabo, umuntu w'umugabo rwose ukeneye atorwa, hanyuma kandi imbaraga usimbuka. Sinazi ko umugore yatorwa, ariko noneho umugabo we ubu ngubu kino gihe dushaka umuntu w'umunyambaraga rwose ufite agati ko gusimbuka, akava akajya hariya, akava akajya hariya. Ndarara ariko yewe basi oda. I'm tired, okay? Nagiye mwese uruhu rwanjye hano, ndetse umwuzukuru mushira umunyanga ko wawumva. Rero ndashaka nyine ko mushaka amatora, ariko amatora natwe turaje dutore kuri tekinoloji, ava ku ikoranabuhanga, tubakire imbaga nakwisabira kandi murakoze kandi murabo murakarama, kuko ari tekinoloji ntabwo kwiba byo birakugora, ntabwo wabiba ngo bishoboke. Nanjye uburyo nzakorera aha ngaha ni ugusansiza nyine bene wacu bari nanga abanyarwanda abunzi, buri wese aho ari hose mubabwire aho ari hose abaherereye ku isi, tugushakira amajwi ntanga muri aya mahanga, buri wese uwaziranye nawe dutore ku ikoranabuhanga. Sibyo rata papa? Yego. Yego. Uze kugira ikintu bimbwiraho numva bishoboka. Murakoze. Yego, amatora tugomba kuyapanga neza imbere mu gihugu no muri diaspora hose akagenda neza. Birumvikana izo ngingo zose uko zizamuye, tukongeramo ubuhanga n'imbaraga n'ubushakashatsi ku ikoranabuhanga n'ubumenyi bidasanzwe, tugakora ibitangaza tukayegukana. Niyo ntego, byanga bikunda tugahita tujya kurahira, tukarinda umutekano w'abenegihugu n'imitungo yabo bose nk'uko twakabibijeje, tukabana neza n'ibihugu duturanye nabyo n'ibyo hafi n'ibya kure, inzitizi zose tukazikuraho, no muri Afurika hose tugatangira tugaharanira byose by'amahoro, imipaka ikavamo, za kudeta zikarangira, intambara zikarangira, inyeshyamba zigataha, amahoro agahinda, u Rwanda rukazamurwa mukuru wa Afurika na Afurika ikaba umurwa mukuru w'isi. Bityo rero ikiremwamuntu uburenganzira bwacyo bukubahwa, nacyo kikubahirizwa ku isi yose, buri muntu yubaha undi, basigasirana apana guhigana. Ibyo turaje tubirangiza, ariko amatora ni high science and technology niyo tugomba kwifashisha 2023, niko twabikunze Na kane. tubitanga kandi 2024, ubu turi 2023. Umurongo buri munsi utanga igitekerezo cyawe. Nimba ubu turi 2023 mu mpera, ubwo 2024 irageze nyine, 2023 iragiye, ni bye bye nyakatsi, 24 iratashye. Mukomere cyane. Ubundi ni ukwihangana, umuntu aguma asaba, kandi no kwihangana birimo, kwihangana gutera gutsinda. Ibintu bizahinduka rwose, mpora njyewe nimfite ibyiringiro. Iyi ni Ruda mu Rwanda, East Africa na Afurika n'isi yose. Hose ni Ruda. Ruda izaganze ku isi yose. Ruda oye!